munsi wa none serivisi za hepatite zitangirwa ubuntu mu mavuriro ya leta kwipimisha n'ubuntu. Tariki 28 ukwezi kwa 7 ni umunsi ngaruka mwaka isi yahariye kuzirikana ku ndwara ya hepatite cyangwa se indwara z'umwijima ziri kwinshi turaza kugenda tuzisobanura. Rero mu kiganiro cyacu uyu munsi tukaba twatumiye umuganga navuga ubifitemo ubumenyi kuturusha akaba anabishinzwe muri RBC cya kigo cya Minisante gishinzwe ubuzima kugira ngo atuganirire mu byukuri turebe ese noneho by'umwihariko muri iki gihe cyaguma mu rugo muri iki gihe cyorezo cya COVID-19 cyabaye cyinshi cyangwa se kitwugarije cyugarije isi ariko noneho n'u Rwanda ntabwo ibintu bimeze neza ese kwita kuri iyo ndwara haba kuyirinda abaturage cyangwa se no kwita ku bamaze kuyirwara byifashe gute. Nanone tuze kureba ese mu by'ukuri abaturage bafite amakuru ahagije. Njya nkunda Radio Rwanda ivuga ngo ikintu cya mbere ni amakuru, bazi ububi bwa hepatite, bazi uburyo bashobora kuyivuza, bazi uburyo bashobora kuyirinda. Ibyo byose turabigarukaho muri iki kiganiro. Reka mpe umuganga w'umutumirwa wacu uyu munsi akanyabibwire. Mugakaribu. Murakoze. Reka ntangire nibwira abanyumva, ni Dr. Janvier Serumondo, nibyo kuko nkora mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC, nkaba nshinzwe ubuvuzi bw'indwara za hepatite ndetse n'izindi ndwara zandurira mu myanya ndangagitsina. Tugiye rero ku byo wakomojeho mbaza ku bijyanye n'indwara ya hepatite. Reka ntangire gato nsobanura ubwoko bw'indwara za hepatite zibaho. Bugeze kuri butanu, ni A, B, C, D na E. Ubwo mbivuze mu nyuguti zisanzwe buri wese yabasha kumva. Ariko noneho ubwoko bukaze cyangwa bukarira abantu butera uburwayi bukomeye ni uburwayi bwa hepatite B na C. Hepatite rero B na C nizo isi yose ndetse n'igihugu cyacu cyashyizemo imbaraga kugira ngo tuzirwanye, kuko arizo usanga zifite ubukana ari ugutera indwara abantu cyane bakarwara, kurwara umwijima, wakomerezwa ukaba warwara cirrhose cyangwa se kanseri y'umwijima. Ari byo bitwa urushwima mu Kinyarwanda? Yego, cirrhose niyo kanseri y'umwijima. Cirrhose ni urushwima, usanga umuntu yarabyimbye inda harimo amazi, niyo bita urushwima koko. Kanseri rero nayo kanseri murayizi, usanga iyo umuntu koko ativuje bimaze igihe indwara ishobora kumugeza aho ngaho. Ariko icyiza ubu ngubu ni uko uburyo bwo kuzivura burahari ndetse no kuzikingira. Dore ku ndwara ya hepatite B, ni indwara ikingirwa kandi urukingo rwayo rukaba rufite ubushobozi bwo kurinda. Dr. tutaragera aho ngaho, reka wenda tuvuge izo hepatite ebyiri B na C. Ese B umuntu ayandura gute, umenya gute kuyirwaye, uzidutandukanirize na C? Yego, indwara ya B n'iya C akenshi usanga ibimenyetso bijya gusa. Ibimenyetso aho yazandurira hose usanga ari hamwe, ni mu mibonano mpuzabitsina idakingiye. Ariko by'umwihariko indwara ya B ikaba yandura cyane kurusha iya C, ikaba yandura inshuro 10 kurusha indwara ya C. Bivuga ngo yo ishobora kwandurira mu matembabuzi yose ariyo yose yo mu gitsina,
mu gihe indwara ya seyo ubyumvuze nayo mu gitsina gusa cyangwa n'amatembabuzi yose ubwo harimo amarira amacandwe simbizi cyane cyane yandura amatembabuzi yo mu gitsina mu macandwe habamo navuga ko habamo virusi nke cyane nke cyane zitabasha kwanduza umuntu cyangwa se zikaba zakwanduza pourcentage nke y'abantu amahirwe yo kwandura mu macandwe ni make cyane bitavuze ko nayo atakwanduza ariko amahirwe ni make cyane yanduza umuntu ariko ari uko yinjiye mu gisebe ahantu afunguye ntabwo macandwe yaza ngo yikubite ku mubiri utagize icyo ubaye ngo abe yakwanduza aho ngaho ndumva ya impamvu nari mbibajije nuko hambere ha covid itaradusesekaramwo wasangaga abantu batinya no kujyana abantu muri za sauna kujyana n'abandi cyangwa se muri sport ngo ikiyo cyabo kirabanduza hepatite oya ntabwo ari byo mu byukuri ntabwo bavuga ko aho hose yahandurira icyo umuntu yakwirinda wenda nuko kuba amatembabuzi yo mu gitsina yajya ahantu akomeretse amacandwe yajya ahantu akomeretse ndetse hari n'ahandi zandurira guhanahana ibikoresho gutizanya ibikoresho bitobora umuntu inzembe za kupongre ya ibyo byose ndetse umubyeyi atwite ari kubyara ashobora kwanduza umwana mu gihe batamwitayeho ngo bamuhe ibyangombwa bisabwa hanyuma muri make na usanga zandurira ariko hepatite bikaba yandura cyane kurusha se hanyuma se nayo ikaba navuga ko yandurira cyane mu maraso hafi 100% amaraso yahuye n'andi maraso nguko uko usanga zandura ya urakoze cyane muganga Janvier ndagira ngo umbwire ese izo ndwara zombi navuga ingaruka zazo mbere yuko tugaruka ku buryo bwo kuzirinda cyangwa se n'ibimenyetso byazo mutubwire ese umuntu ahita yibonaho ibimenyetso ako kanya ese umuntu iyo yayirwaye cyane ingaruka zazo nizi yego iyo umuntu ushobora kwirwara uyu munsi ukaba wabona ibimenyetso bitinze cyane ndetse n'imyaka 10-20 ishobora gushira utarabona ibimenyetso utazi kwirwaye ibyo birashoboka ariko iyo ibimenyetso byaje ushobora kubona amaso yabaye umuhondo ushobora kubona intoki zabaye umuhondo ushobora kumva igice kiri mu mwijima kino kiburyo hakurya ushobora kumva wacitse intege ushobora kugira mbega ugira ibimenyetso by'uburwayi ukaba waribwa mu ngingo ukaba waribwa umutwe ibimenyetso rusange biranga uburwayi ushobora kunyara inkari ukabona ntizifite ibara risanzwe ibara rijya gusa n'iryijimye cyangwa umuhondo umuhondo cyangwa se ubwo ikigina kuko n'abantu basanzwe ubona ko banyara inkari zijya kuba umuhondo iyo batangwa y'amazi iyo banywa akayoga cyane muri rusange rusanga ari ibyo bimenyetso ariko ntibikunda kugaragara bigaragara bitinze usanga n'abantu dufite kwa muganga dusuzuma dusanga bazirwaye nta bimenyetso bigaragara bafite rero ibimenyetso biratinda cyane impamvu ibyiza ari ukwisuzumisha hakiri kare utaranabona ibimenyetso ukamenya ko uyirwaye cyangwa utayirwaye urakoze cyane muganga Janvier mukora mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC nibwire ko mufite navuga ni situation ni mutubwire kuko uvuze icyo kintu njyewe mitangira ubwo ese iyo ndwara yifashe gute mu gihugu urakoze mu Rwanda ubwandu bwa hepatite cyangwa abarwayi barwaye hepatite uyu munsi sinavuga ko buri hejuru urebye buri hagati ya 1-2% ni munsi ya HIV 3% byatewe rero nuko twabufatiranye hakiri kare guhera muri za 2015 twatangiye gupima tunavura abantu nibwo umuti wa mbere wari ugeze mu gihugu dutangira gukora za kampanye abantu tubahuza tugapima gutyo ubwandu rero bugenda bugabanuka twatangiye ubwandu uri nko kuri 4% ariko tugenda dupima tuvura abantu ubwandu bushya bugabanuka
uyu munsi mu bo dupimye dusanga biri hagati ya rimwe na kabiri ku ijana. Urakoze cyane muganga Janvier ku munsi wa none umuntu udukurikiye ugira amahirwe gukurikira ikiganiro cyacu haba kuri radio Isango haba kuri YouTube channel ya HDI haba no ku ma social media ya HDI yavuga ati se iyo ndwara ko numvise igaragara itinze na ngiye kwa muganga nta bimenyetso mfite nagenda nk'akarandevu cyangwa ku kigo nderabuzima ngo nimumpime hepatite nakwitwaza mitiwere byagenda gute yego ni ibisanzwe umuntu yashatse kujya kwa muganga gukora check up ni ibisanzwe ujyayo ushobora kujyayo bakagupima uyu munsi wa none serivisi za hepatite zitangirwa ubuntu mu mavuriro ya leta kwipimisha n'ubuntu hari bizami bibiri gukorera icya mbere twita rapid test iyo uvuze mavuriro ya leta guhera ku kigo nderabuzima cyane rwose okay mavuriro ya leta harimo ibitaro bya leta byose biri yahuzi hanyuma tugashyiramo n'ama centre de santé ya leta aho ngaho serivisi zitangirwa ubuntu uragenda kwipimisha n'ubuntu basanga urwaye hari ikindi kizami bagukorera nyuma twita viral load cyangwa charge virale nacyo ni ubuntu ugapimwa bakwemeza ko urwaye bakaguha imiti nayo ku buntu yaba ari ya hepatite B cyangwa se ari ya hepatite C yose ni ubuntu numva rero ko byoroshye nta mpamvu y'uko abantu batagana amavuriro urakoze cyane muganga hanyuma se umuntu akeneye nanone kwiteza urukingo ndashaka ngo utubwire se ayo ma hepatite twarabiri B na C zigira inkingo yego urakoze kuri iki kibazo kiba gisa nk'aho kinakomeye kubera ko hepatite zombi ntago zigira inkingo hepatite B ni ifite urukingo bikanadufasha kugira ngo twirinde mbere y'uko turwara urukingo rwa hepatite rubasha kuturinda kugeza ku kigero cya 95% kuba tutarwara niyo mpamvu igihugu cyashyizemo imbaraga kugira ngo gikingire abana bakivuka guhera muri 2002 abana bose bavutse barakingirwa kugeza uyu munsi bivuga ngo abana bafite nk'imyaka 18-19 abo bose barakingiye kugeza ubu kandi urukingo ruba ari ubuzima bwose bivuga ngo bafite amahirwe menshi cyane yo kuba batarwara indwara ya hepatite B ku muntu rero mukuru wenda avuga ati sinigeze mbona urukingo rwa hepatite B inkingo nazo ziboneka mu bigo nderabuzima no mu mavuriro ya leta aragenda akaruhabwa cyakora rwose ubuntu hari igiciro gito yishyura kubera ko serivisi burya za prevention ntabwo akenshi zitangirwa ubuntu hari amafaranga make yishyura kugira ngo abashe kuruhabwa ariko hari ibyiciro by'abantu turuhera ubuntu kubera ko ibyo byiciro twabyita ko tubita high risk groups abantu bafite kuba bakwandura vuba kurusha abandi ibyo byiciro ni nk'abantu babana n'ubwandu bwa HIV twashyizemo icyiciro cy'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 kubera ko bahuye n'ibikomere byinshi harimo icyiciro cy'imfungwa bitewe n'ubuzima babamo bushobora gutuma bandura harimo icyiciro cy'indaya bakora umwuga wo kwicuruza bacuruza imibiri yabo indaya ndetse n'icyiciro cy'abagabo baryamana n'abandi bagabo ibyo ni ibyiciro dushobora duhera izo serivisi ubuntu kubera ko ari ibyiciro dufata nk'aho ari high risk groups urakoze cyane Dr. n'amakuru meza muduhaye wigeze kutubwira nyine ko uwo basanze arwaye bahita bamushyira ku miti ubu turi mu gihe cya COVID u Rwanda rwinjiye navuga muri faze cyangwa se mu cyiciro cya gatatu aho COVID iri hejuru si mu Rwanda gusa ndetse n'umuryango mpuzamahanga wita ku buzima aherutse kubivuga ko
hari abantu bamwe na bamwe batari kubona ubuvuzi neza n'abarwaye hepatite barimo. Ndagira ngo mutubwire mu Rwanda hari ayahe mahirwe, byifashe gute se abagize ibyago byo kurwara kuba mwarabasanzemo hepatite babasha kubona imiti? Nibyo koko COVID isa nkaho yabaye nk'ihindura imibereho y'abantu n'imikorere yo mu kazi kose muri rusange ndetse n'ubuvuzi haba ku isi haba no mu Rwanda. Gusa mu Rwanda icyo twakoze mbere ni uko twakoze decentralisation, ubuvuzi bwageze ku bigo nderabuzima bivuga ngo bwegereye abaturage. Abaganga bo mu byiciro byose, abadokiteri, abaforomo, abo muri laboratwari bose barigishijwe ku buryo uyu munsi abaforomo nibo batanga imiti, barasuzuma bagatanga imiti ya hepatite. Bivuga ngo ntabwo bigorana kuba umurwayi yagana ikigo nderabuzima kimwegereye kuko ari hafi ye. Icyo gihe biramworohera ndetse no muri iki gihe cyaguma mu rugo muzi neza ko Leta ishishoza ikavuga iti umuntu ufite kujya kwa muganga nta kibazo, agomba kujya kwa muganga akivuza kuko ni serivisi z'ibanze ziri ngombwa. Bityo rero umuntu urwaye ntabwo byamubuza kujyayo. Nubwo twavuga ngo COVID hari icyo igabanyaho, ntabwo navuga ko ari kinini, ntabwo navuga ko ari kinini cyane kuko mu Rwanda mwiteguye uburyo bwo hakiri kare. Urakoze cyane. Reka tugaruke ku kindi kintu, ubwo mutubwiye hepatite B yo kwibasha kwirindwa, umuntu ashobora gukoresha urukingo kandi mutubwiye ko hose ruboneka, naho hepatite C yo nta rukingo? Nibyo koko, hepatite C umenya tutari twayivuze cyane. Hepatite C rero nta rukingo igira, nibyo. Ariko icyiza cyayo nayo ni uko ivurwa igakira burundu, igakira ikava mu muntu igashira mu muntu bikarangira. Icyo nicyo cyiza cyayo. Ntabwo ikira. Reka ntabigaruka. Hepatite C iyo uyirwaye, bemeje ko uyirwaye, bya bizamini bibiri navuze byakozwe, baguha imiti. Imiti ni ibyumweru 12 dukunda kuvuga ngo ni amezi 3 nubwo bitangana neza, ukayinywa ukabura kize. Cyangwa se waba urwaye bikomeye, iyo ni se waba urwaye bikomeye, hari umuntu barwaye koko yaragize ya sirose twavuze, hari umuntu baba barashyize ku miti imbere ugasanga ntakize kubera ubwoko bwa hepatite C arwaye, icyo gihe tumuha igihe cy'amezi 6 ibyumweru 22 akanywa imiti agakira. Dufite ndetse n'imiti twakwita ko ari second line. Ni imiti y'icyiciro cya kabiri ufata ari uko icyiciro cya mbere itabashije kugukiza. Kugeza ubu dufite success rate cyangwa se ikigero cy'abakira kigera kirenga 90%. Wow. Iyo bafashe imiti neza. Urakoze cyane. Reka tugarukire rero ku buryo bwo kwirinda. Mwatubwiye nyine ko hari vaccine wenda kuri hepatite B, naho hepatite C nta rukingo. Tugarutse ku buryo bwo kwirinda, ngira ngo ni na kimwe mu bikorwa bikomeye cyane RBC na Minisiteri y'Ubuzima bakangurira abaturage. Ese ni gute umuntu yayirinda, yakwirinda izo ndwara zombi? Kwirinda rero ni ukwirinda ahantu hose byandurira, uko twahavuze. Icya mbere kwirinda imibonano mpuzabitsina idakingiye, ni ukuvuga ngo ushobora kuba nk'abantu babana, n'urugero umugabo n'umugore, aho ngaho murumva ko bikomeye, uravuga uti yakwirinda ate? Icyo gihe niba amenye ko warwaye hepatite nka B yo yandura cyane, azafata umwe niba arwaye hepatite B, undi yajya kwikingiza. Nicyo kintu cya mbere apimisha, nibasanga atarwaye yikingiza. Niyikingiza araba agize amahirwe yo kutandura. Bwa kabiri babe bakoresha agakingirizo. Mu gihe yaba wenda atikingije, uko nguko niko ushobora kwirinda muri ibyo ngibyo. Uretse aho ngaho wirinda no mu bindi byose wakwanduriramo, ibyo bikoresho bikomeretsa.
za tatouage ndasago za salon de coiffure yo batasukuye ibikoresho neza aho hantu hose biba bishobora kuhandurira ngiye no kuri hepatite C urebye imyandurire nimwe no kwirinda ibyo byose tukongeraho noneho no ku bagore batwite uburyo bakwanduza abana haba kuri B haba no kuri C biba bishoboka umugore rero utwite yipimisha murabizi ko agenda yipimisha buri cyiciro kuri buri gihembwe iyo yipimishije rero bamupima HIV bamupima syphilis bamupima hepatite B hepatite C ibyo biri muri package y'ibintu bapima kugira ngo bazamurinde kuba yakwanduza umwana kuri hepatite B iyo umugore agiye kubyara uyu munsi kandi twarabonye ko afite ubwandu umwana akivuka bahita bamuha urukingo mu masaha 28 yo kubaho kwe urukingo rumurinda kuba yakwandura uyu munsi niko tubigenza ndetse mu myaka iri imbere izo nkingo zizajya zihabwa abana bose bakivuka turashaka ko zizaza zigahabwa buri mwana wese ukivuka atutavuze ngo nyina yanduye cyangwa ntiyanduye kuri hepatite C nabwo nuko tubasha kurinda umwana akivuka tukamukurikirana ndetse nyina yaba afite ibisebe ku mabere tukamubuza kuba yamwonsa kugira ngo ataba yamwanduza muri rusange ya urakoze cyane docteur duhaye amakuru meza ariko ndacyakomeza ndacyafite amatsiko none se docteur ibintu tubwiye mu byukuri ni abantu bake babizi tugarutse ku buryo bwo kwirinda hari izo ibyo bintu bitobora uruhu bikomeretsa uruhu hari mu masalon de coiffure hari abo izo contact mu bibonano mpuzabitsina ni bake baba babizi cyane cyane reka tugaruke no mu bashakanye ari umugabo bazi ngo ni uburenganzira bwe n'umugore nabo bazi ngo ni uburenganzira bwe icyo kintu ntibajye bagitekereza ndagira ngo mumbwire ese cyane cyane no muri iki gihe cya covid biraborohera kuba mwatanga izo nyigisho habaho campaign zo kwigisha abantu ngo bagire ayo makuru niba mubikora bigenda gute n'imbogamizi muri iki gihe cya covid yego amakuru turayatanga buri gihe duhozaho duhora twibutsa guhera kera amakuru twarayatangaga byaba ibiganiro mbwirwaruhame byaba kuri televiziyo byaba muri radio amakuru dukunda kuyatanga byaba kwigisha abakora mu mwuga w'ubuvuzi mu bitaro no mu centre de santé ni ibintu duhoramo noneho muri iki gihe cya covid abantu urumva ntibakunda guhura aho tunyuza ubutumwa bwacu ni ku maradiyo ni ku mateleviziyo cyane cyane kugira ngo abantu babyumve ya ndagira ngo noneho mumbwire hari navuga niba ari gahunda cyangwa se intego u Rwanda rwihaye rw'uko gahunda yo kugabanya ubu bwandu bwa hepatite duhereye kuri ya gahunda ya 2024 yo igeze he murabona yes yo kurandura hepatite C yego hari intumbero ya y'umuryango y'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS yo kurandura ubwandu bwa hepatite B na C kurandura iyo ndwara mu isi hose mu mwaka w'2030 iyo ni intumbero ya OMS mu Rwanda rero twabitangiye kare dutangirana no kurandura indwara ya hepatite C twatangiye programu mu kwa 12 muri 2018 twihaga gahunda y'imyaka 5 yageraga muri 2024 yo kurandura indwara ya hepatite C kuyirandura rero kwari ukuhe twatangiriye kuri gahunda zo gupima abantu no kubavura ibyiciro dupima ni abantu bafite imyaka 15 kuzamura kuko aribo twasanze ko muri ibyo byiciro harimo ubwandu ndetse bashobora no gufata imiti ya hepatite C
kuko abari munsi ino myaka kugeza ubu ntabwo bafata imiti bityo twari twarihaye miliyoni zirindwi z'abantu zo gupimwa uwo ni umubare uhuye n'umubare w'abanyarwanda bafite imyaka 15 kuzamura niwo mubare twihaye kugira ngo tube twapimye uyu munsi tugeze kuri miliyoni 5 zirenga dupima bivuga ngo tusigaje miliyoni hafi ebyiri zo gupima mu by'ukuri nibaza ko 2024 ishobora kuzagera ahubwo twararangije imbere mbona bigera biri kwihuta ugereranyije n'intumbero twe dufite twibazaga ko muri uno mwaka mu mwaka wa 2022 utaha twaba twarangije iyo gahunda bityo tukaba twagabanyije ubwandu bwa hepatite C twagabanyije reka mbyite abarwayi ba hepatite C bari munsi ya rimwe ku ijana icyo gihe twavuga ko rwose twarandura iyo ndwara urakoze cyane Dr. Janvier ndagira ngo mugire ubutumwa muha abaturage badukurikiye cyane cyane ku bijyanye no kuba bakwirinda ndetse no kwivuza yego murakoze ubutumwa naha abari kunyumva bose nuko indwara za hepatite B na C ni indwara zigenda gahoro ni indwara umuntu atabasha kubona ibimenyetso vuba ibyiza ni uko umuntu yakwisuzumisha adategereje kumva ko yaba afite ibimenyetso icya kabiri navuga ni uko ubuvuzi buri gutangirwa ubuntu muri iki gihe leta y'u Rwanda yashyizeho ingamba zo kugira ngo ifashe abaturage bayo bivuze bitabagoye bityo rero umuntu wese wakumva bikeneye yagana ibitaro ibigo nderabuzima bya leta akisuzumisha akanivuza ni indwara rero hepatite B ni indwara ikingirwa ukabura yirinze ndetse niyo basanzwe uyirwaye hari imiti yayo ariko ukayifata igihe cy'ubuzima bwose indwara hepatite C ni indwara ivurwa igakira ndumva nabisobanuye rero abantu nabashishikariza yuko bagana ubuvuzi none bakivuza hakiri kare bityo bakaba bakurikiranwa bakanakira.